Bravo. Twongeye kubasuhuza. Nshuti bakunzi ba Dr. Richard Official, uyu ni umwanya tuba twaje kugira ngo tugire ibyo tuganira kuri iyi channel yacu, cyane cyane byerekeranye n'ubuzima kuri topic tuba twagiye duhabwa cyangwa se dusabwa ibitekerezo n'abadukurikira, abaduha amakoment, abatwandikira message zisanzwe, abatwohereza ubutumwa kuri email. Tubonereho n'umwanya wo kubashimira. Dushimira kandi abakoze subscribe kuri channel yacu, ndetse duhamagarira n'abandi bose babona yuko ubutumwa dutanga hano bwaba ari ingirakamaro ku muryango nyarwanda. Bose bakore subscribe kugira ngo turusheho kugera kuri benshi bashobora gufashwa n'ubutumwa dutanga. Uyu munsi turaza kuganira ku kigendanye n'uburyo bwiza umuntu ashobora kuba yahitamo igihe yabaze neza yuko afite ikibazo cy'uburwayi bwa miyombe. Miyombe ni uburwayi bw'ibibyimba bifata kuri nyababyeyi, akenshi bishobora kuba byatezwe umurindi n'uburyo bwo kuboneza urubyaro wahisemo bitewe n'impamvu turi buze kugarukaho. Mucyo rero tuze kuganira cyangwa se tubane muri iki kiganiro kugira ngo tubashe gukuramo ubumenyi bushobora kudufasha. Ni byiza yuko ubwo bumenyi ubugira kugira ngo ube wanafasha n'umuganga mu gihe wenda agiye kuguhitiramo uburyo bwo kuboneza urubyaro runaka atabanje kwita kuri ubwo burwayi bundi wari ufite, cyane yuko umuntu yemerewe kujya kwivuza ashaka. Hari igihe rero ushobora kugana umuganga adasanzwe afite amakuru yawe yose, bityo akaba yaguha uburyo kandi nyamara bushobora kuba bwagira ingaruka ku buzima bwawe cyangwa se bugatiza umurindi cya kibazo wari usanzwe bifite, wenda cyari kitagize icyo kigutwaye ariko bikaba byarushaho gutuma gifata indi ntera. Ikiganiro rero ni iki ngiki tugiye kuganira, reka dutangire tuganire. Ubusanzwe abantu baribaza bati se ubundi kuboneza urubyaro ni iki? Kuboneza urubyaro burya ni icyemezo abantu bafata bacyumvikanyeho bazi neza icyo bagiye gukora, cyane cyane hagati y'abashakanye, kigamije guteganya no kugenzura umubare w'abana babyara, igihe bazavukira, intera iri hagati yabo, hagati y'umwana n'undi. Ibi kandi bikorwa hakoreshejwe uburyo butandukanye, harimo no gukoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro abantu benshi bigisha, twese tugenda twigisha kuri izi mboga zacu, ndetse no ku bigo byo kwa muganga, ibigo by'ubuvuzi naho bakunda kubigarukaho. Uburyo buratandukanye buhari, nta nubwo ari bwo turi buvuge uyu munsi, ariko munyemerere tuze kureba uburyo umuntu ashobora kuba yakwifashisha igihe azwiho ko cyangwa se azi ko afite miyome n'ubundi agomba kwirinda gukoresha. Hanyuma uyu munsi ntagombye kubatindira cyangwa se ngo nsubire mu bintu byinshi. Ubundi mu buryo bwo kuboneza urubyaro habarimo uburyo twashyira mu moko nk'atatu. Hari uburyo bwa kamere, hakaba uburyo bukoresha imisemburo, hakaba n'ubundi buryo budakoresha imisemburo. Mbese umuntu agenekereje yabishyira muri ibyo byiciro bitatu. Uburyo bwa kamere ntago bwo turi buze kubugarukaho cyane, kuko bwo ntabwo buri mu byabangamira umuntu usanzwe azi ko afite miyombe. Ese bundi kubera iki? Ubundi ni ubuhe buryo tubanze tukumve neza, ni ubuhe buryo bushobora kubangamira umuntu ufite miyombe? Ese bwamubangamira bute? Ese yakora iki kugira ngo abyirinde? Ubundi miyome ni ibibyimba biza kuri nyababyeyi nk'uko twatangiye tubivuga. Gukura kwabyo cyangwa se kubaho kwabyo ubundi bitizwa umurindi n'imisemburo ya za estrogene ndetse na progesterone. Niyo ngo mu maraso y'umuntu habamo imisemburo ivuburwa n'imirerantanga y'umugore, izi bita overe. Iyi misemburo rero uko iba myinshi niyo itiza umurindi ibyo bibyimba byo kuri nyababyeyi kuba byakura. Ubwo ni ukuvuga ngo igihe ufite ibyo bibyimba deja waramaze kubwirwa na muganga yuko ibyo bibyimba bihari, wenda bidafite icyo byari bigutwaye, kuko hafi 80% abantu bafite ibyo bibyimba nta bimenyetso bidasanzwe baba bafite, biba ari ibintu biraho, nta kindi kintu bibatwaye.
ariko uko ikibyimba gishobora kugenda gikura kikiyongera mu ngano yacyo, niko gishobora kuba cyateza ibibazo bitandukanye bishobora kuzamo ububabare mu kiziba cy'inda kuva ndetse wenda no kutabyara igihe ubikeneye. Ubwo rero kugira ngo wirinde yuko icyaki byimba wabwiwe yuko ufite kireke gukomeza gukura, kireke gukomeza gufata indi ntera, nuko umenye yuko mu misemburo ugaburira cyangwa se ukoresha mu gihe uri kuboneza urubyaro cyangwa se mu buryo uri kuboneza mu buryo uri kuboneza urubyaro, wirinda gukoresha uburyo burimo imisemburo ya za estrogene ndetse na progesterone. Ubwo twatanga nk'urugero abantu bakoresha uburyo bw'agashinge k'amezi atatu, abantu bakoresha uburyo bw'agapira ko mu kuboko, abantu bakoresha uburyo bw'agapira ko muri nyababyaye ariko ko k'imisemburo, kuko habaho udupira tw'amoko abiri, hariho ak'imisemburo n'akatari ak'imisemburo. Ibyo ni ibiri mu byateza umurindi ya miyome cyangwa cya kibyimba gukomeza gukura. Ibyo rero ugomba kubyirinda igihe waba uzi neza yuko ukoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro kandi ufite na miyome. Ugomba guhitamo rero uburyo butari ubw'imisemburo. Ushobora guhitamo uburyo bwa kamere, uretse yuko kwizera ko buzagufasha kuboneza urubyaro nk'uko ubyifuza, burya ikigero cyo kuba bwagufasha kuboneza urubyaro kiri hasi cyane. Uburyo bwa kamere ntabwo buri mu bintu byizewe, ubundi akenshi kwa muganga dukunda gushishikariza abantu, ariko ubundi buryo bundi buhari budakoresha imisemburo ushobora kuba wabukoresha. Ubu twavuga nk'agapira ko muri nyababyeyi ko kadakoresha imisemburo gashobora gufasha umuntu kuboneza urubyaro mu gihe cy'imyaka hagati y'icumi na cumi n'ibiri. Ubwo ako ngako gashobora kugufasha kandi ntikagire icyo gatwara bya bibyimba byawe, bityo ibyago byo kuba byakomeza gukura muri wowe ku buryo bishobora kuguteza ibindi byago bindi nk'ibyo twigeze kuvugaho, birimo kuva kubabara ndetse no kuba wabura urubyaro igihe ubikeneye, ibyo byago uba ubikuyeho. Mucyo rero tumenye ko uburyo bwo kuboneza urubyaro ni ikintu ugomba gufata cyangwa se guhitamo ufite amakuru yose kandi uzi neza n'ingaruka bishobora kugira igihe wari usanzwe uzi ko ufite ibyo bibyimba byo kuri nyababyeyi. Murakoze. Ntago twifuje yuko tuza kubigarukamo mu magambo menshi cyane, ariko uramutse ugize icyo udasobanukiwe mu byo tuvuze ushobora kutwandikira muri comment kugira ngo tuzabigarukeho mu biganiro byacu by'ubutaha. Murakoze, mukomeze mugire ubuzima buzima, mugire ubuzima buzire umuze.